Bishop Simon Murekezi Masasu yari umugabo w'imyaka 66, yavutse ari uwa gatanu ku itariki 5 Kamena 1954, avukira Gihundwe hahoze ari muri Cyangugu. Yari umutware wa Beata Mukangira, yari umubyeyi, umuvandimwe, inshuti y'abato n'abakuru, umukozi w'Imana koko, akaba umugabo w'ishyaka ridasanzwe n'urugero rwo guhindukira burundu mu gakiza. Yaranzwe no guca bugufi, akajya inama z'umumaro, yagiraga ibyishimo byinshi byakunze kugaragarira mu ndirimbo yaririmbaga nka Bambaye ibyera baraje. Ibyo tumwibukiraho ntibyoroshye kubirondora byose, ariko turashima Imana yamuduhaye igihe gikwiye ngo tumwigireho urukundo rwayo. Njyewe nitwa Ruganintwari Masasu Patrice, nkaba mukuru wa Bishop Anguryo wa kabiri. Nagize igihe kirekire cyo kubana n'umuvandimwe wanjye kuva mu mavuko, twari kumwe mu mangana bizi gutana, twahunze turi batoya, dukora ibikorwa hamwe, twatayije inkwi hamwe, tuvoma hamwe, tuteka hamwe, nyuma twiga hamwe kugeza ubwo amashuri agaze kubera ubuhunzi. Ubwo musiga ibukavu ngikishasa, umuntu wa mbere nazanye Kishasa niwe kugira ngo yige amashuri, kugira ngo arangize amashuri segondere, ariko yayigaga anakora. Niwe wazamuye by'ukuri, niwe wazamuye imirimo twakoraga yose y'ubucuruzi, kugeza ubwo agiye twagira agakiza mu muryango, aba evangeliste. Nyuma yaho afungura itorero. Mu by'ukuri imirimo yakoze n'uburyo yambaniye, kandi hari n'itena yambere umubyeyi w'umwuka. Uyu munsi wa none uko mpagaze no kubera umuvandimwe wanjye, ntabwo narebye ko ari muri umuntu wanjye, ariko nabonye namufashe nk'umubyeyi wanjye w'umwuka, kandi namufata nk'umubyeyi w'umubiri. Kugeza ubu yatashye, nta hantu hamwe twembi twigeze gutana. Twabanye nawe ibukavu, tubana nawe Kishasa, tubana ku Gisenyi. Urabona ko twabanye igihe kirekire cyane, yabaye bugufi bwanjye, bugufi bwe. Mu by'ukuri nta kibiniza kumuhoraho, kandi yari umuntu uzi gufata decision. Yatekerezaga cyane, akagira ubutwari ko gukora imirimo. Niyo mirimo yose twakoze Kishasa niwe watumye itera imbere, kuko yabikoranaga murava, kandi aniga segondere kugeza ubwo arangije segondere, kugeza ubwo Imana igira ubuntu ajya muri Institut Biblique ya Assemblée de Dieu, akora licence ye muri théologie. Aba pasiteri n'uyu munsi atashye, imirimo yakoze yose sinzi icyo namuvuga kuri we. Ni ibintu bindenze, murumva gutagaza umuvandimwe. Nari nzi ko ari njye ushaka ko wasaza mbere akanshyingura, n'njye mushinguye mbere. Urumva ikiri mu mutima, ni byinshi namuvugaho bavandimwe. Yesu wa uzima, ni Yesu wa milele, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, Yesu wa uzima.
uzima, alidupenda wote. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima. Je rends grâce à Dieu dans le nom de Jésus, le Dieu qui a créé ciel, la terre, le Dieu d'amour, le Dieu vivant. Je rends grâce parce que mon frère connaissait Jésus, il a servi Jésus. Dieu l'a fait grâce de marcher avec Jésus toute sa vie. Depuis qu'il a raconté Jésus, n'a pas reculé. Je rends grâce. Je rends grâce parce que la Bible dit que Apocalypse chapitre 14, verset 7 dit que j'ai entendu du ciel une voix qui disait, écrit, heureux dès à présent les morts qui meurent dans le Seigneur. Oui, dit l'Esprit, afin qu'ils se reposent de leurs travaux, afin que les œuvres suivent. J'ai la paix parce que mon frère, il est mort en Christ. C'est ça qui est très important. Et nous croyons qu'un jour, la résurrection va se revoir. Parce que Dieu est fidèle à sa parole. Je rends grâce parce que quand il était vivant, il aimait Jésus. Il aimait chanter ce chanteur-là. Il aimait chanter ça. Et surtout quand nous faisions le veillées là-bas à la maison, quand nous étions à Kinshasa, dans le veillées là-bas, quand il chantait, oh, en tout cas, vraiment, j'étais vraiment dans la présence de Dieu. Et quand il a commencé l'église à m'attêter là-bas, quand je partais là-bas, j'étais comme je suis entré au ciel. La louange et l'adoration, quand il dansait pour Jésus, je rends grâce à Dieu. Je rends grâce à Dieu parce que Dieu a pris son serviteur. Mais ce n'est pas facile, mais Dieu nous console. Dieu console la famille, Dieu nous donne la paix, la joie. Parce que la Bible dit que, Jean chapitre 14, verset 26, dit que Jésus a dit que le consolateur que le Père enverra à mon nom vous enseignera toutes les choses. Vous rappelez que je vous ai dit, le Saint-Esprit nous console. Et je rends grâce parce que Jésus est vivant. Jésus est dans notre famille. Bishop Simon Murekezi Masasu ni umugabo w'imyaka 66 yavutse tariki 5 kwezi kwa gatandatu 1954. Iyo niyo yanditse wa mugani, akura nk'abandi bana bose b'Abanyarwanda bari mpunzi mu gihugu cya Kongo. Hanyuma aza kugera igihe ahura n'umwami Yesu. Amaze guhura n'umwami Yesu, uko yarabayeho mu buryo bwose butandukanye, ubusinzi n'ibindi byaha byose abantu babamo, kurwana, karate n'ibindi, rwose akizwa nk'uko Sawulo yahindukiye kimwe na kimwe aba Pawulo undi muntu mushya rwose. Abari bamuzi kera aterana amagofe, abari bamuzi kera asinda, abari bamuzi kera ari igisimba wa mugani, babona undi muntu rwose. Nimba hari mu bantu twavuga ko bameshe kamwe, Simoni Masasu Murekezi Bishop yameshe kamwe rwose. Ibimuranga mu ndangagaciro wamurangagaho ikintu cyitwa guca bugufi, rwose guca bugufi. Sinigeze mbona Simoni arwanira intebe cyangwa se ashaka ibyubahiro cyangwa se yivovota ngo bamugaye, bamusuzuguye, bamusize inyuma, rwose never. Yagushobora kwicara aho wamuhaye hose, yashoboraga kuba ari guterura intebe kandi ubwo yitwa ko ari umushumba mukuru, ari gukora ubudiyakoni, ari muri microphone, ari mu kubura, ari mu gutegura. Rwose yari umuntu ibyitwa guca bugufi bidasanzwe. Ikindi sinigeze mubonaho umurumba cyangwa se kurarikira ikintu runaka. Wakundi uvuga ngo kanaka afite amafaranga agiye gushaka agashati gashya, agapantaro gashya, agakweto gashya. Never. Rwose umutima we yameshe kamwe, yegurira umwami mu buryo butandukanye. Mu bantu bari kumbaza bati se bakubajije umuntu runaka urumva ko Imana yasarura wa mugani adakeneye umwanya wo kujya gutunganya runaka kuko adafitanye amasinde n'uyu cyangwa se n'uyu, nari kuvuga Simoni. Rwose Simoni yari umukiranutsi dakabije kandi umukiranutsi w'Imana. Biragoye, birakomeye kuvuga umukozi w'Imana Bishop Simon Murekezi, kuvuga inshuti, kuvuga umubyeyi. Kuri njyewe yari umubyeyi. Kuva ninjira muri uwo muryango ntashatsemo, ndashima Imana cyane kuko yanyakiriye neza.
ndashimira imana kubw'urukundo yangaragarije, ndashima imana ni ukuri yari afite umutima wo guca bugufi cyane, ndashima kuko igihe cyose imana yemeraga ko tubonana nabonaga nk'umubyeyi. Uyu mwaka nagize ibibazo byinshi cyane, nafushije mama, fusha Agnes umwaka ushize mbere ko uyu mwaka utangira. N'uyu munsi turi gusezera Bishop, kuri twebwe birakomeye cyane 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 kuri njyewe. Ikintu nzakumbura cyane ni ubujyanama bwa Bishop, kwa mubyeyi wanjye. Ikintu nzakumbura kandi ikindi ni ukuririmbira Imana kandi kunezerwa mu Mwami. Nous bénissons l'Éternel Dieu qui a donné la vie et qui la retient. Aujourd'hui, nous célébrons la legacy d'un homme de Dieu qui est mon frère Bishop Simon Massasu. Moi et ma femme, nous voulons rendre grâce à Dieu. Et comme la parole dit bien, en toutes choses, rendre grâce à Dieu. Nous rendons grâce à Dieu d'avoir utilisé un homme de Dieu qui est mon frère Bishop Simon. Il a été modèle pour nous. Je l'ai vu servir Dieu au Congo, je l'ai vu servir Dieu à Brazzaville, je l'ai vu Dieu servir partout dans le monde, au Rwanda. Aujourd'hui, son départ au ciel, c'était un moment aussi de joie, de remercier Dieu qui donne la vie et qui la retient. Donc nous glorifions Dieu pour cela. Nous ne voulons pas oublier les bienfaits que Dieu a utilisés puissamment. Donc pour moi et pour ma famille, ma femme, il a été un mentor, un exemple. Aujourd'hui, si je peux servir Dieu, c'est parce qu'il y a des hommes de Dieu qui ont été devant nous, qui ont servi Dieu, qui ont continué à le servir. Aujourd'hui, il a fait son travail. Aujourd'hui, nous glorifions Dieu, nous bénissons Dieu, nous sommes bénis d'avoir eu Bishop Simon dans la famille, mon grand frère que j'aime tant. Je me souviens un jour, quand j'étais enfant, il m'a pris sur le dos. C'était un moment difficile. Il courait avec moi. Je l'ai vu à servir Dieu. Je l'ai vu à prier pour les gens. Aujourd'hui, son départ, c'est vraiment un moment de célébrer la legacy et un moment aussi d'encouragement pour dire non, Dieu est fidèle. Il a été fidèle, il restera fidèle. Que Dieu bénisse toute la famille, que Dieu soit avec nous dans ces moments difficiles. Yesu ashimwe. Nitwa Rwakazina Michel, benshi mazinga Masasu David, Sentwari. Uyu munsi ni umunsi utoroshe ariko nta kundi turashima Uwiteka. Mu byiza no bibi turashima Uwiteka. Uwiteka niwe watuhaye Papa Simon, yambereye umubyeyi, nabayiwe igihe kirekire, école secondaire yange yose nabayiwe mu rugo. Yanyigishije buryo ngomba kwagara mu gakiza, gukunda Imana, kurushaho gukorera Uwiteka. Yahoraga ambwira mwana, kunda Imana kandi uyikorere, Imana ihemba neza. Yambwira ngo Imana ntabwo yibagirwa imirimo yose uyikorera. Ndashima Uwiteka, sizamwibagirwa. Yari umubyeyi yambaye hafi y'ubuzima bwange, n'igihe cyari kigoye mu buzima bwange. Abantu bose bari kundeba nabi ariko we yabaye hafi yange, angira inama, amfasha mu byose. Ndashima Uwiteka kuko yamutuhaye, kandi uyu munsi yasubiye ku Uwiteka agiye kuruhuka. Icyubahiro cyose kigiye Uwiteka. Imana iwe mugisha kandi tuwe mugisha mu izina rya Yesu. Amen. Je peux dire que comme tout enfant ayant son père, c'est vraiment, il a été un bon père pour moi et pour tous les enfants qu'il a eu à élever, que ce soit sous son toit ou les enfants spirituels. Un papa plein d'amour, un papa qui aime les gens et qui a aimé le Seigneur de tout son cœur. Je peux vous dire que j'ai été élevé sous ses pieds, j'ai été élevé par lui et comme tout enfant grandissant. Il essayait de me montrer la voie du Seigneur. Au début, ce n'était pas facile comme tout adolescent, comme vous le connaissez.
avec l'influence de l'environnement et des amis, chaque adolescent a toujours tendance à vouloir découvrir ce qu'il y a dehors, a tendance de chercher la liberté, mais avec sa discipline, comme je vous dis, avec la discipline de papa, le bishop, avec sa ténacité, avec tout l'effort qu'il avait mis sur nous, et il est arrivé à me mettre dans la voie du Seigneur. Je peux vous dire que c'est quelque chose que je retiens de lui, c'est quelque chose que je n'oublierai pas dans toutes les choses, sur toutes les choses que papa a fait dans ma vie. Par la grâce du Seigneur et sous ses pieds, j'ai eu à connaître le Seigneur très jeune. Il m'a aidé, il m'a élevé dans la voie du Seigneur, comme la Bible le dit, d'élever l'enfant dans la voie du Seigneur. Et même s'il grandit, même en devenant grand, il s'en souviendra toujours. Et c'est ce qu'il a eu à faire dans ma vie, c'est ce qu'il a eu à faire aussi dans beaucoup de jeunes gens. Il m'a élevé dans cette voie-là. Il m'a appris à servir Dieu. J'ai appris de lui sa discipline. C'était quelqu'un de très discipliné dans les choses du Seigneur, très discipliné dans tout ce qu'il fait. C'était quelqu'un qui aimait le Seigneur de tout son cœur. C'était quelqu'un de très zélé, très passionné pour le Seigneur et pour l'œuvre de Dieu. Il aimait son cœur de tous. Il aimait le Seigneur de tout son cœur. Et ça, c'est quelque chose qui m'a légué, c'est quelque chose qui nous a légué, c'est quelque chose qui nous a laissé. Et il m'a aidé dans les études comme tout père, m'a envoyé à l'école et il m'a accompagné dans le voyage de la vie jusqu'à ce que je me suis marié, jusqu'à ce que je suis entré même en plein temps dans l'œuvre du Seigneur. Alors, bien-aimés, je voulais juste parler du serviteur de Dieu qui vient de nous quitter. Pour nous particulièrement, l'homme de Dieu portait un seul manteau. Le manteau qu'il portait, c'est plus qu'un pasteur, c'est plus qu'un bishop, c'est plus qu'un apôtre, c'est plus qu'un archbishop. Il avait un seul manteau, un manteau d'un père. Nous avons vu en lui un grand cœur d'un papa. L'homme de Dieu nous a bénis. Pendant son existence sur la terre, l'homme de Dieu, nous, particulièrement en famille, on l'appelait Papa Simon. Parce qu'on voyait en lui l'amour qu'il avait pour ses enfants. Que ce soit dans la famille, que ce soit dans l'église, il a manifesté un amour incomparable pour ses fils. Papa Simon, aujourd'hui nous sommes dans les regrets de le perdre. Mais nous savons une chose, que nous le verrons. Un jour, on va se voir face à face. Nous allons encore danser, comme tu nous as appris à danser pour Dieu. Nous allons danser ensemble encore pour le Seigneur. Biravuga ngo yagwanye intambara nziza, yarangije urugendo kandi ategereje gusa ikamba. Nkuko Timotheo wa 2:4 kuza 7. Tuzamukumbura cyane cyane cyane. Imana imwakire kandi tuzi neza ko yarangije neza, kandi mu gihe gikwiriye tuzambona amaso ku yandi. Imana ibamugishe cyane. Merveilleux, merveilleux, Jésus est pour moi, tout-puissant créateur. Ça, c'était la chanson préférée de mon papa, Bishop Simon Massasso. Il m'a accueilli dans son cœur dès l'âge de 9 ans jusqu'à mon mariage.
C'était un papa aimant, affectueux. Si j'ai dit affectueux, c'est parce que j'ai eu de bons moments d'affection d'un père. Chaque soir, j'aimais glisser entre ses bras et lui me regardait avec toute attention et me disait « Poussi ». Et j'aimais ça. Et à chaque fois, quand il me voyait, Jem, Poussi. Parce qu'il ne m'appelait jamais Pascaline, il m'appelait Jem. Jem, diminutif de Jem. J'aimerais juste parler des bons souvenirs que j'ai passés avec lui. Il y en a eu beaucoup. Il y en a eu vraiment beaucoup. Ça, c'était une blague. Il est parti, il a pris la voiture, mais seulement il faut s'arrêter à Matete. À partir de pont Matete, il faut marcher à pied. C'était à Lifula, entre Ndjili et Kisenso, à Bikanga. Il arrive, il a été à la réunion des parents. À son retour, il était épuisé. Il m'a regardé, il a dit « Jem, on a tembé qu'un peu qu'à couler ». Et là, le lendemain, il m'a donné l'argent, il a dit « Tu prends même le bus, même jusqu'à Matete, comme ça, tu marches à pied ». Voilà comment un papa peut agir. Il m'a commencé à me donner un peu d'argent de poche que je commence à gérer. Oh, papa, tu vas me manquer. Et je l'appelais Oncle Mouyomba. Et après le décès de maman, je pense que c'est le seul qui m'a dit, écoute, on a prié. Il m'a dit, Jem, tu dois chercher la paix. Juste la paix et l'amour. Ça m'a beaucoup aidé. Quand j'ai eu ma paix, c'est là où je commençais à l'appeler papa. Et c'était mon papa, et c'est mon papa. À partir de là, j'ai su comment appeler un papa. C'est un mot que je n'avais jamais prononcé. Papa, c'était lourd pour moi, mais avec lui, papa passait. Il m'a donné le privilège d'appeler papa, d'avoir un papa dans ma vie. Papa. Papa, tu vas me manquer. On a beaucoup de souvenirs qu'on pourrait bien partager avec vous tous. Mais tous les gens qui le connaissaient, ils vous diront la même chose. Papa savait donner son temps aux autres. Il était le pilier de la famille. Il était fort et faible à la fois. Papa, tu vas nous manquer, papa. Tu laisses un énorme vide dans nos cœurs, papa. Notre dernière conversation, tu m'as parlé de l'amour, papa. Tu m'as parlé de l'amour parce qu'on a eu de grands problèmes dans la famille. Tu as été le seul à m'appeler, le seul à me calmer, le seul à m'apaiser. Et tu m'as appris une chose que je n'oublierai jamais. C'est l'amour. Va te reposer. Repose-toi, papa. Je t'aime fort, papa. I wrote my speech down so I could actually know the right words to say. So we prayed and expected God to do a miracle. I sincerely hope that the pain and the suffering did not have to end in death. I had faith that we'd celebrate the goodness of God after recovery, that we would dance and praise God for the big miracle. I remember when the heart stopped twice in one day. We thought it was over, but when God did a miracle and brought life again, I believed that death was not part of the plan. I dreamed of the day we would celebrate after months and months of discouragement from the hospital. But nevertheless, as much as it is hard to say and do,
we still thank God for the life He gave and the life He has taken away. You know, in an incident when one loses a loved one, it is very easy to question God and His sovereignty. However, as I prayed for God's strength and peace, He gave me this word. I'm going to read to you guys the word in Isaiah 25, verse 6 to 8. He says, "In Jerusalem, the Lord of heaven's armies will spread a wonderful feast for all the people of the world. It will be a delicious banquet with clear, well-aged wine and choice meat. There, He will remove the cloud of gloom, the shadow of death that hangs over the earth. He will swallow up death forever. The sovereign Lord will wipe away all tears. He will remove forever all insults and mockery against His land and people. The Lord has spoken." So we will celebrate one day. We bless God for displaying His power when life came back twice after death had occurred. I believe it was His way of showing us that He is all powerful and death can never hold Him down. If He has allowed death to still occur, then He knows that His glory will be greater shown in Papa Simon's death. Thus, we expect God's glory to shine in these hard, painful, and distressing times. Thank you. Tuzamukumbura, yaratureze, aradukuza, yanyishuriye amashuri yanjye yose kuva muri primaire, secondaire na kaminuza. Yose niwe wayanyishyuriye. Papa, turagukunda cyane. Papa, ntabwo tuzakwibagirwa. Ikintu ntazibagirirwa kuri papa nuko yajyaga ahora ambwira ngo mukobwa wanjye, ubuzima ni urugamba, ugomba kuzajya uhora uhangana n'ikikuje imbere cyose ukoresheje amasengesho. Turasaba Imana kugira ngo imirimo wakoze kuri iyi si natwe izadushoboze kugira ngo tugere ikirenge mu cyawe papa. Ikintu nzajya mwibukiraho cyane nuko akundaga kumbwira, akundaga kuntoza gusenga, gukunda Imana no kuyubaha no kubaha buri muntu wese, kandi ndabimushimira inama zose yangiriye nzaza. Balinga imandeko tikana bisa bino mutu na Nzambe o atiki biso o tomonaki kati na ye, tomonaki kati na mutu na Nzambe motema oyo ya munene, motema ya moboti, kosunga bana kolingana, alembaki te na kosunga biso. Tika Nzambe aza lokumu lolenga atiki biso, esika azali toza na assurance kaza na kimia pe mokolo moko tokomona ye. Nitwa Dukunda Oliva, ndi umukobwa ukuri hano mu rugo. Nageze hano muri 2019, maze hano umwaka wose. Yaranyakiriye, arandera, ariko ndacyamushima, ndacyamukunda. N'umubyeyi wankunze. Akimana izamumpera umugisha, imuhereze uruko ridashira. Yakundaga kunyakira, amereza iminota yo kunganiriza, anyakiriza agakiza, ndakizwa. Imana izamumpera umugisha. Nitwa Gikundiro Liliane, ndi umukobwa wa papa. Ni urugo nakuriyemo, mu myaka yose twabanyambere, umubyeyi mwiza. Hari ikintu yakundaga kumbwira ko ngomba kujya ngira ibanga. Icyo kintu ntago nshobora kukibagirwa cyane. Kirenze kuri ibyo, nakundaga ukuntu yajyagaza akamfata ku matwi no ku matama. Ni ibihe bitoroshye cyane, ntago nshobora kubyibagirwa kuko yambereye umubyeyi mwiza, intangarugero, ntago namwibagirwa. Parce qu'il a été un grand serviteur de Dieu. Je connais Simon comme les autres beaux-frères. En tant qu'aînés, ils ont été très responsables à l'égard de leur famille, de tous leurs frères et sœurs, et à l'égard aussi de toute la famille des parents. C'est un bon exemple à suivre. La leçon est surtout pour nous qui restons, que nous puissions suivre ce bon exemple, comme lui-même a suivi l'exemple de Jésus-Christ.
qu'il puisse se reposer en paix et que la famille soit consolée aussi, surtout en ce temps, que ceux qui ne le connaissent pas puissent connaître aussi Jésus-Christ. Nitwa Bishop Serungu Alphonse, nkaba ngiye kuvuga ubuhamya bw'umukozi w'Imana Bishop Simone. Namumenye mu 1990 muri ministere ya Yerusalemu, aza atwigisha ubutumwa kandi afite umurava mwinshi. Namubonyeho ibintu byinshi kandi mwigiraho ibintu byinshi. Maze kumumenya, maze kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza, yafashe umwanya wo kunkurikirana cyane kugira ngo anyigishe inyigisho zo gukomeza abakristo, akava imatete akaza muri ville akanyigisha kugeza igihe nashoboye kurangiriza inyigisho zo gukomeza abakristo. Afite abana benshi yashoboye kuzana ku gakiza. Twavuga ko afite abuzukuru n'abuzukuruza ndetse n'ubuvivi mu gakiza, kuko yakoze umurimo w'Imana ukomeye cyane. Abantu barakura mu mwuka, habamo abashumba benshi cyane, ntabwo umubare mwuzuye ariko abonzi barenga 15, nanjye wa 16 wazamutse mu ntera nkaba bishop mu murimo w'Imana. Ikindi cyo muziho cyane ni ukubyerekeye sociale. Yakundaga gufasha cyane, yafashije abana b'imfubyi, hari abo yareze, hari abo yarahiye Minerva, ndetse ikimenyimenyi muri 1997 hari abana bo mu muhanda yafashe bari ari batanu cyangwa 6, atangira kubagaburira, kubambika kugeza igihe bakuze, ndetse ubu babaye abagabo, barashatse kandi bari mu Mana. Nitwa Mushumba Felix Gakunde, mpagarariye itorero rya Zion Temple hano muri Rubavu ndetse no mu ntara yose y'Iburengerazuba. Nari uwungirije Bishop Masasu mu mpuzamatorero yacu y'Iserdeko hano muri Rubavu. Yari umubyeyi, yari umushumba, yari umukristo, yari umuvandimwe. Yarangwaga n'ibintu byinshi byiza. Yari umujyanama w'abantu benshi. Yari afite abana bato b'inshuti ze bato cyane cyane ku rusengero rwe. Buri munsi bamwirukana inyuma, abaho tubomba baganiza inshuti zabo. Yewe n'abakoraga umwuga w'uburaya nabo bamwumvaga, kandi benshi bari baramaze gukizwa kubera we. Ubwo andi matorero abantu bajya barwana baryana bagira bate, yari afite ikintu cya reconciliation muri we. Yafashije amatorero menshi kubunga, amatorero ubwabo, abayobozi n'abakorana, ndetse n'abafite ibibazo bitandukanye. Nkanjye ubwanjye ikibanza turimo ni wamfashije kugisaba mu karere, barabyumva barakiduha, kandi ntabwo ndi restoration design. Urumva muri we harimo agakiza, harimo umuntu, harimo gukunda Imana. Yari umunyamasengesho, kandi koko amatorero menshi dufite muri YSRD ko mpuzamatorero ya Rubavu benshi yarabafashije ku bibazo byabo bwite. Baramusangaga akabagira inama, aho batakwigerera ashobora kuhagira akabagerera, kandi akazana igisubizo nyacyo gikwiriye. Tubuze umubyeyi, tubuze intwari mu gakiza, tubuze umukozi w'Imana. Imana imuhe uburukiro budashira. Nitwa Pasteur Ndagiro David, nkorera umurimo w'Imana hano muri Paroisse Gisenyi, nkaba nakoranaga na Bishop, nkaba ariwe nari nungirije. Natangije umurimo w'Imana hamwe nawe mu mwaka w'1999 mu kwezi kwa 2, iminsi 12 nibwo twatangiye umurimo w'Imana hamwe nawe, mvuye i Kigali muri Restoration Church ya Paroisse ya Kimisagara. Ngeze hano
dutangiye gukorana na Bishop umuyobozi wanje nakundaga cyane kandi nubahaga n'umutima wanje wose, ubaga ku mutima wanje. Bishop yari umuntu udasanzwe, ni umuntu wari uzi kubana, akabana n'abantu bose, abakomeye, aboroheje. Kurya Bibiliya ivuga ngo mubane n'abantu bose amahoro. Iryo jambo agiye yararishohoje hano ku isi. Ikindi cyamurangaga ni ibyishimo rwose, za ndangagaciro z'ubwami bw'Imana ariyo gukiranuka, amahoro n'ibyishimo kubw'umwuka wera afite. Murabizi mwese uburyo yakundaga kuririmba, kubyina, nabuzwa n'iki kujya mushima wa mugani, bambaye ibyera baraje. Uzi Simoni azi imbyino, azi gusimba, azi kugira. Uwo niyo muntu w'Imana. Atashye rero afite inshingano nyinshi cyane nk'umuntu w'Imana, adusigiye icyuho kitoroshye cyane. Yari umuyobozi w'injyanama y'akarere ka Rubavu, yari mu njyanama cyangwa se mu board y'ibitaro bya Rubavu. Yari Simoni yari umuyobozi w'impuzamatorero yose ya Rubavu. Simoni yari bishop w'amatorero yacu yose y'Iburengerazuba, ariho byari Ruhengeri kera, wa mugani, Gisenyi na Kibuye. Mbese ayo macaci yose Simoni yari overseas. Ikindi nacyo no hakurya muri Kongo, muri ERC, yari vice president wa Evangelical Restoration Church y'amatorero yacu yose. N'umujyanama ukomeye, yareze abana benshi cyane mu mwuka no mu bugingo, bamuciye mu ntoki. Yari umuntu w'umutima udasanzwe. Umurage dusigiye rwose niyo myifatire, a man of character, a man of righteousness. Ikimuranga kindi yangaga amafuti, yari afite umujinya, ikintu cyanga amafuti kidasanzwe. Indirimbo cyane nibuka Bishop yakundaga kuririmba, umubyeyi wacu yakundaga kuririmba, nabuzwa n'iki kujya mushima, iyo mbonye ibitangaza yakoze, nzahora mvuga umwami wanjye iminsi yose yo kubaho kwanjye. Nari mu gikurikiro bwa gatatu, hagati yacu hari abakobwa babiri, umwe yaratashye undi aracyariho. Namvugaho byinshi, yari mukuru wanjye tuvukana, wa mugani, indi imwe, mama umwe, data umwe, ibere rimwe. Namubonagamo umujyanama, namubonagamo inshuti hafi, namubonagamo ko dufatikanye mu kazi, namubonagamo nk'uko navugamo usa na Aroni. Ariko namubonagamo ikintu cyo kunyubaha no kunyubahisha kidasanzwe. Nubwo nari murumuna we cyane, inyuma aho ngaho wenze mu myaka hafi irenga 6 gutyo dutandukaniye, ari mukuru, ariko he respect me, akananyubahisha rwose, amfata nk'umubyeyi we mu bugingo, amfata nk'umuyobozi we mu mwuka, kandi reporting wanjye. This man was just special. Imana idufashe kandi itwubake. Ndasaba ko mwese rwose nakwifuza ko uyu mugabo imyifatire n'imyitwarire ye yaba ikituranga. Kuri ERC na BCC na famille Masasu dutakaje umuntu ukomeye cyane. Turizera ko Imana izi gushumbusha, izadutabara. Imana iduhana umugisha. Murakoze. Amen kandi amen kandi amen. None ko Imana yamukoze kurusha njyewe iramucyuye. Uyu munsi rero bavandimwe, icyo navuga, Imana yamwakire mu bwami bwayo, yicare, Imana imuhembe kuko imbere yakoze. Mvuga yewe n'umutekereza n'ubuhanga bw'ibikumi uba hagati ubuhamaho n'icyuho n'uburaga hari iminsi nari nasezeranye Imana ko nzaza hano nkabyina exactly uko yakoraga, ariko nzabikora ku cyumweru igihe ngiki dukora service ya Thanksgiving. Tuzagaruka bishoboye ku cyumweru kandi nzataha hano.
so Simoni rero avuze ko wa gatanu njyewe wa karindwi hagati yacu abakobwa bari bakurikirana umwe ni Izabiriza yaratashye nawe ari mutoya cyane yakoze ubukwe hanyuma abyara umwana mu Bubiligi mu kwezi kwa gatatu apfa mu kwa gatandatu yari mutoya yari mushiki wanjye ufite amenyo nk'aya n'amaguru dusa uwo niwo mugiraga mu rugo hanyuma hakaza uriya mwana we wicaye hariya n'umugabo wambaye ikabutura na wenda ukabutera niyo wazaga ukurikiye nawe ukurikiye uburyo bw'ibyanditswe Simoni yari afite imyaka 66 baravuga amataragiye tariki 5 z'ukwezi kwa gatandatu uwo munsi niwo munsi yageze i Kigali ajya mu bitaro exact ngo yari nka university tariki 5 z'ukwezi kwa gatandatu 1954 uwo munsi amatariki yari Friday cyangwa se yaje kuwa kane nibwo yari yabaye mu bitaro Afurika yari university ubibabaza cyangwa se ubusomo nabanye hamwe no kwihangana kwa kigabo nuko hari uburyo twakuze tudatozwa ubwira umuntu ukunda ukabibika mu mutima kwizihiza no gushayaya n'ibindi bantu byari nk'igisirikare papa yarize abana 15 ku buryo n'abandi bose babaye mu rugo bitoza ahantu kumenya uwo tuvukana na data rutavukana wigeze ubaza kuko byari gucamo kabiri bavuze rero gutyo nta aniveriseri ku buryo nta tariki narizi ndayimenya hano mu gihe ndavuga data perezida w'amagara ngo happy birthday never none rero yadose ubona tuvukana tutizihiza na aniveriseri yewe niyo polisi wabajije nayo ntabwo yizi abatoya banyuma ubuye wayobora gahunda y'icyo cyangwa se gusubira gukora umugore we niyo bamugekeranya n'inuvemo cyangwa kuko bari hafi na hafi urumva mama yabyaye hashize amezi 3 umukobwa w'imfura arabyara byari nka akanga Simoni rero ngiye navutse gutyo ya matariki yanditse ubwo ngiye nuba 60 yanditse ariko ndebera ko yatanditse kubera ko nambutse umupaka wa Rusizi ndeye kandi ari gutambiki so rero ufata yanditse Simoni bajyaga bambaza uri muri uwo Simoni bambaza ni umusitari yakoze kandi Simoni yagira ngo uri muri uwo Simoni nagira muri uwo Simoni ari amateka amwe nibuka primaire ya mbere ari muri secondaire ya mbere twese turi ahantu h'Inyawera hariya mu Bukavu ararwara Erni amadisite hanyuma ajya mu bitaro bakamubaga baramwumvisha kumubaga uzane kandi koroshye bw'impunzi bamubaze tubona fagitire yo kwishyura bamufata nk'indwara amara amezi 6 ahagarara ibirahure by'ibitaro ariho umushahara na fagitire yo kuvura Simoni so namurebaga ko ari ntabwo uyu mugabo
ugiye kumva none atari hano teke ariko atashye hano I never tell you that I feel it. So, leo wavuka na tudasa wese muba dusa physically navugaga mora physically turasate nabibonye neza ari mu bitaro niho najyaga kumureba agasanga hari umusaya nagaruka mu rugo nareba mu ndorerwa nkabona umusaya wabo uryamye hariya sitashizwe umusaya wabo nareba umwana Karena pasal dah sebut bukan jadi dia. Nah, lepas soal I discover when he was born. Morning, dalam pagi, ciri musuh. Yang mana dia nama apa? Ciri semua yang pada ciri. Mama dia musuh. Yang pada original. Musuh yang kuma buat samana Simone aina akume waende trihafi sasa kwenye sadisa ufite save kilo muri 40 nakayo Simone yaza gasamana satejo wenyine yasinze kama akakuzi yari gisini abantu bajya yewe sindani Kristo kuvanga ubona abantu basakira umuryango uvanze uranyica kuko ubugande turabuzi kwa masasu twarakoze turumva wahinduka akamisa kama Simoni yaroba cyane nimwe muvandimwe wanjye umugore we yamukubise umutwe umenye gukubita kugira ngo irashe uriya ni umugabo w'abagore kandi kuri wanjye arabwira n'umushi arambwira oya mu muryango hawe utinya umugore n'umukuru wawe n'inyoko Simoni was respectful no bigiye Simone hizo kumshara wa kontane amira mafranga anayomjimba Simone anataka undawe asika ikese imus Simone mrejesha wakiwa akasema kabla no mimi usinaji wazo Simone mkuu kumekira navuga ukurikira ariko Simoni mu bashumba bafite banyubaha Simoni yabaga kandi afite impano zo kutanyurwa yari kumufata byose yari kumufata nk'uwo dukikijwe hafi hamwe ntabwo ajya amubwirije ariko Simoni abantu Simone usibye kunyubaha yarananyubahishije yaba ko nawe muri bode yaba hano mu Rwanda Simone aba mu muryango kibwira respect kandi bose icyo tudasabye Simone hawe yabona ifuti ngo rekekeke basta matabaro yabivuze ashobora gushaka Yewe nari diplomatico, tecnico, politico, doucere, tourne, analiste, attendiste, patiente. Akakubwira pia iki
rimwe abafifi yarabivuze yara mama we umukecuru yaraje amaze gukizwa akivangavanga n'igidini ari mu gashapure mu Rwanda amazi y'umugisha n'igitaka cya Nute arabazanye rwose biriwe bagenda biriwe ibi bintu ngibi byo gusenga ibishushanyo babikemura rero ura n'ibyo cyangwa se ibyo muri ya politiki yanjye rero nababwira bivana nuko umaze gukura mu mwuka bivana wenda niba uzabyumva bivana sinamubera straight ngira ibyago rero maze gutambuka mukeka simoni kukigira aravuga simoni w'iwanyu aravuga simoni ibishushanyo ahangaha n'ibi bintu birakunda birabata mukecuru ukunda abana bawe ngati urashaka kurya neza ngati urabishwa amazi amusomera pedoro uzasendera inyuma abana ejo ibishushanyo kugeza ku rwanda uwibuka aramusomera umukecuru afata byose aratunganya kandi urugendo arayikuse diplomasi ubona isi niyemeje guhera uyu munsi kujya nterefona bene mama bose ariko mushiki wanjye mama Gustazi yashoboye kuza aramuhamagaye mu bukwe bwa Debora aramuhamagara cyangwa kumubwira yagushye ambwira ijambo ry'Igiswahili n'ubu maze gutekereza mu burwayi bwa sida damusimayi bisobanuye ngo amaraso habaye iki wega kuki utari kwifuza kuki yego ufite imirimo myinshi kuki mwene magambo avuze damusimayi ubu niyo njye nakumva icyo bisobanuye ejo twarahoberanye kandi bitemewe n'icyaha twese naramurebye konsultasiyo y'amamafote amavuga tuza nibuka ijambo damusimayi abavukanye banjye baranga bose aba hafi n'umuryango wagutse ushaka kubabwira ngo hamwe no kuba bose no kuba ovasi no kuba bisisiye yarasi Jerusalem iminsi yose imibanire y'umuryango hari icyo ugiye kureba kuko nizo nyinshi damusimayi amaraso si amazi ukuvuga ngo waba kuvuga utamwikuye w'Imana yavuze ko kuvukana ntawe simoni rero ndatangira imbere ndakizwa n'abakizwa paralele kumeza nayo kujya nyuma yanjye impamvu yaje gukizwa no kwa mushiki wacu kuko Elizabeth barwaye akora ibintu bidasobanutse muri gushakira imiti abajya kwa pfumu abajya gutoragura twese dushaka imiti ariko bamwe bajya karismatike katolike ferine abandi bajya abasenga bajya abapentekoste ariko dushaka ko mushiki wakizwa akira kurwanya rero bamujyanye mu bitaro kujya mucuruze umushiki wacu ndibuka amaze no gupfa nawe habaye ikintu cy'amezi abiri kidashira umurambo wa Bruce kuko kitaratangira kuko turabishyira tubaho aza gukizwa agakizwa uriya wavuze hano muri ako ifoto agakizwa hanyuma Patrice agakizwa
gukizwa nawe uyu munsi kugira ngo wari w'abasinzi n'abanywe n'abandi tugahita tubwira Imana turashima kandi ikina bose barabashye icyiza rero ko ntawe wacu akijijwe akava icyo yashimye Imana kubakunda nta n'uwacu n'ubu uyu munsi bakazana nta soni nta pfumu ivuga ngo ejo bazazana kandi Simoni yabyaye paraleli tutazi nta deni bara Simoni ubuzi kukijwe abameshe kandi wamugana so uyu mugabo ndatinya kuvuga umukiranutsi ndetse yakiranaga kumushagera ababwira uburyo we kuri we ntikuryama njyewe ndateza kabiri zatose apfuye n'abamusi Kefa rutare nk'uko Yesu yise Simoni mwene Yonana amwita Kefa cyangwa Sefasi Simoni rero aza kurongora nabyo n'andi mateka arongora mu Babeya twishima ko yarongoye wa mugani mama ajya kubwira ngo igisi iwanyu mu gikurundakunda wabaza se iba yakuriye akavuga n'ikunda wabaza akambwira n'ikunda niyo magambo basi Simoni akubita urugero ko ujya gushaka iwabo azana iwabo bamaze imyaka 41 ndibuka bakora kuri senta na padiri cyangwa musenyeri wasezeranije nyuma y'icyumweru kimwe yasanganye baramwirukana bamujyana Roma bagiye kumwita uko yasanganye mukuru wa Koloneli n'andi mateka nayo y'umuryango twicana hanyuma rero bamaze imyaka 41 sinabona amabwira hanyuma Simoni papa wasabwa kugira abwire ngo umugabo wanjye sinabona amabwira aza kuba Patrice ubwire ngo umugabo wawe neve numva imyaka 41 agatuzi ku bantu babana buri munsi ngo kamenyekane hanze atabyo kutinyika umuntu utagize ikibazo umugore cyangwa se babwira ati the difference sentera ameze nabi ngo neva imyaka 41 neva ariko nta kibazo ari guca ubu yabivuze papa pastor kubera ko nyine imyaka 6 ntabwo nagize kuba niyo tumaranye tuziranye ni 60 turi hamwe reka mbabwire ibintu bikeya bikomeye cyane byamuranga biki wendesho no ku cyumweru twundi buryo tuzabivuga namba 1 Simoni Murekezi yari afite ibintu byose byo kuba umuntu ubabaye winuba ureba hasi ugaseka ibyo vuba byose yari byuzuye byose kugira ngo wabe umunyagahinda yavuga ati Imana yakaba ari umugore wanjye yari akwiye kuba ari umuntu ugenda agaseka ababaye ahimirije ariko ukabona uko ameze bitandukanye imyenda yawe habaye kubyo adafite hashimishijwe cyane Simoni yayoboye cyangwa hamwe atwaye igare vero bagita n'iteka kuri cya vero umuntu w'imyaka 50 abakristo bagacana imodoka zishishikariye gutyo agatahana igare kujya saa 11 twibatu igare rimwe umukristo waramubonga kandi imodoka imubongesheje ayiha impumyi y'igisambo yasaga samusanzwe
salomo abayizi impumyi imwe yaguye basizana bagakesha salomo mfite ubuhamya bubi sinzi aho yagiye isano ndazi ubuhamya zayo mu gihe kimwe polisi mugacana imodoka zanyu mukagenda mwese vum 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 mukagenda saa kumi n'imwe afite n'abakristo n'abapasitori bari mu bintu baharanira ibintu bari simona n'abandi twibande bakaza bagataha abandi bagiye sinigeze mbona simoni nayo arahishinga n'ibintu adafite ishaka rimwe na rimwe yazaga kigali yamuyaguze akakoti mama agatekereza ubwo yagaza amafaranga yo bakimutakaza yatanze sinzi niba niba umugore yarayize yatanze ubwo yateruye hafi yateruye mikoro yateruye mu kabare baraye batsemo simoni niwe diakoni yakunje ipantaro yakunje arimo ntabwo ntabwo ni masaso simoni yari eshantiro ya vision ifite ubuzima bwanjye ingabo ingeso niba atazanga uburyo bwose zisanzwe ugakorera simoni ingabo disipline arme itanga ubuzima iritaye ibaye kubesha mu bitanza yeguriye imana wese ibyo byose buri kintu ari kumusima amafiriti nk'uko mujyana simoni rwose kuyivije ariyo simoni azasohokeze agakoropa amarakoropa yarazi byose agashyira hamwe ya bafure akagira gutya bagenda ariko simoni icyitwa agaciro na dignity n'ibibanza n'ibyubahiro simoni idasibikeya Monsieur Simon, sinistre, sinis. Wapita ele papa Simon, wapita bishop, whatever. Yeke kasi, azuma. Beka, ikindi Simon, aluze. Wikira abaho twa ibyishimo sida simugahinde yicaye munsi agaseka atishima atera urwenya hangi ya beto ni simoni yari umuhanuzi yakubwiraga ati mwene data uriya muntu ubona ayanga si ubuzima avuga amana aragaragara nkazasanga icyambwiye kera yarakeye simvuga umutima ufasha ababyeyi b'indaya batoragura abayibobo abadashoboye simvuga hagiye n'ubutandatu n'imigi cyane n'ubutandatu n'imigi cyane niba
mwazitaenda mbese nyakati ya plastiki bangali hivi anazisi so tunawashimira baravunitse abaraye ku bitaro abaje gusura basubijweyo kubera ibihe abatanze amafaranga abatanze amajoro abahamagaye babambira abaje kukurikiranaho sehashika amasaha abazindutse bavuye Kigali isaha irashize simizi tuzakomeza ejo gitondo wenda gutanga itangazo abagenda bamusezera kubera ntabwo z'akazi z'ababazi bajya birimbi uburyo rusange wenda tuzahagarika ikimenyesho ariko nzabajyana icyumweru cyose ku cyumweru tuzakora muri service thanksgiving just murakoze bamusabye ko tubasenga wenda twahaguruka tubasenga mana wa Reka
uzatangirana mu babeya urubavu rwe kandi nta kazuba afite uzahaba uzabana natwe n'umuryango ntabwo tuzabona icyuho uzahaba uzabana nawe bavuparishi ntibazabona icyuho uzahaba uzabana n'akarere kacu k'iburengerazuba n'amajyaruguru ntibazabona icyuho uzahaba uzabana na yose ko n'ahandi uzabana n'akarere ka Rubavu uzabana n'ibitaro tuzabana n'inama na komisiyo y'urwego uzabana n'igihugu cyacu uzahaba uzazira icyuho wowe utwaye Eliya usiga Elisha n'inshuro ebyiri imigabane y'umwuka muri Eliya turagushimira abamuke ba Elisha ba Elisha ba Elisha ba Elisha yes mushimiye ko nakozwe n'isoni ushimiye kutampana ushimiye ko uzangirira neza urakoze. We celebrate the life of Bishop umugisha abakozi bacu abaremerewe abavure abarwayi bakize abarwayi bakize ndetse ubasanga bagirire neza gahunda ziri zose uziyobore mu gitondo ujya gutereka umubiri w'umugaragu wawe na gahunda zose n'abagira deparasema yose intambwe kubwira uruhare ingabo y'ukigira uruhare ngiye gusaba igitangaza cy'umunezero agana mu bihe bikomeye kuko baravuze ngo itora ryakaye mu bihe byawe bikomeye wuzuye umunezero reka umunezero n'amahoro by'ijuru gusa bidusengere mu buryo buvuga kandi busakuza bwagaragaje urakoze kuba Imana yacu mu izina rya Yesu Kristo Ibyahishuwe 14 umurongo wa 13 numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti andika uti uhereye none hahirwa abapfa bapfira mu mwami wacu. Umwuka nawe aravuga ati ye ngo baruhuke imihati yabo kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibakurikiye. Apocalypse 14 verset 13. Et j'entendis du ciel une voix qui disait écris heureux dès à présent les morts qui meurent dans le Seigneur. Oui, dit l'Esprit, afin qu'ils se reposent de leurs travaux, car leurs œuvres les suivent. Turashima Imana ko abari muri Kristo dufite ibyiringiro ko abacu tuzababona. Nous avons été honorés de l'avoir parmi nous et rendons grâce à notre Dieu pour l'espérance de voir les nôtres dans la gloire à venir. Twitegure kandi dukomere, Imana iduhane umugisha. Amen.